Yes, reka tubashimire mwe mwese mudukurikira kuri iyi channel yacu ni Welaris rimwe kabiri gatatu tubabwire ngo amahoro y'Imana agume muri mwebwe, amahoro y'Imana abane namwe mwese aho muherereye hose ku isi, abari hano mu Rwanda by'umwihariko abo duturanye, bari mu bihugu by'abaturanyi, bavandimwe bari Uganda, Kenya, Tanzania, abari Burundi bumva iki Kinyarwanda, abavandimwe nabo bari hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, tubonaho gusuhuza ndetse no kwihanganisha bari muri mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bari mu bihe bitoroshe by'intambara, tubabwira ngo mukomere cyane. Reka kandi dusuhuze abari hirya gatoya bari za Afurika y'Epfo, Malawi, za Mozambique, ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye hari abanyarwanda benshi. Reka kandi twifurize ibihe byiza abantu mwese muri Iburayi, bari mu Bufaransa, bari mu Bwongereza, bari Belgique, mwese mukomeze mugubwe neza. Reka kandi tubwire abantu bari muri Amerika, Aziya, Australia, n'ahandi nshobora kuba ntazi, mwese muzakurikira iki kiganiro, mbabwire ngo amahoro y'Imana akomeze abane namwe kandi mugomeze mugubwe neza. Abagiye guhaha ni muhahe muronke. Yes, ntabatindiye kuri kamera zacu cyangwa se twakiriye umushitsi ufite byinshi byo kutubwira. Twakiriye umushitsi nkaba ngira ngo atwibwire mu buryo burambuye, tubwire amazina ye, aho yaturutse, kuko dufite byinshi turi buganire muri kino kiganiro, nkubwira ngo cyangwa se ngusaba kugira ngo ugikurikire kandi ubane natwe. Niba utarakora na subscribe, ni byiza ko wazajya ubona ibiganiro byacu mu bambere igihe urabukoze subscribe ugafungura n'akazogera, kugira ngo ibi biganiro bizajye bikugeraho 5/5. Muze karibu, watangira utwibwira. Amazina yanjye nitwa Nzayisenga Filipo, umuryango wanjye uri Muhanga, ariko ivuko ryanjye bwite mu karere ka Kabagari, cyabaye akarere ka Nyanza. Ndi umugabo rero w'abana 3 n'umugore umwe. Nibyo navuze muri makeya. Nakoze. Uri umugabo w'abana 3 n'umugore umwe, muri make utuye mu majyepfo niba nabyumvishe neza. Hano turi i Kigali. Urugendo rwawe cyangwa se kubera iki uri hano i Kigali, umuryango wawe ukaba ubana n'umuryango wawe hano i Kigali, cyangwa umuryango wawe wawusize aho ngaho watubwiye ku ivuko? Umuryango wanjye nawusize ku Muhanga. Nawusize Muhanga ko Muhanga twagiyeyo kubera ko twabanaga i Kigali, akazi nakoraga gahagaze biramwe twimukira i Muhanga. Wakoraga kahe kazi? Nakoraga mu ruganda rwa Kovebari. Komeza utubwire. Ubwo byabaye ngombwa ko rero ku buzima butagenda neza tuza kwimukira i Muhanga, ndagenda ndahaba, mama iminsi itari mikeya, nako imyaka itari mikeya. Hanyuma ejo bundi hashize nk'ukwezi ngeze inaha i Kigali, byabaye ngombwa ko ntekereza gusubira mu mujyi wa Kigali, ariko umuryango nkawusiga i Muhanga. Yego. Niba numvishe neza, kera ukiri umusore, Yego, wabaga i Kigali, washatse umugore wawe, cyangwa se washatse uba hehe? nashatse mba muri Gasabo, ahantu bita kuri Nirake, hafi ya Nirake. Niho nari ntuye. Niho wavukiye? Bimeze gute? Oya, navukiye mu karere cyahoze ari Kabagari, umurenge wa Kadaho, ubu yabaye Cyabakamyi rero, umurenge wa Cyabakamyi. Niho ku ivuko bwite.
kugira ngo uve ku ivuko ryawe rero uze i Kigali, ese byagenze gute? ni amateka ndabyibuka neza. nari ndangije uwa gatandatu. Ubwo hari muhe mwaka? Mwaka ntabwo mwibuka neza, icyo nzi cyo ni imbere ya jenoside. Urongera ijwi ariko. Icyo nzi cyo ni imbere ya jenoside, gusa umwaka ntabwo mwibuka. Byabaye ngombwa tumaze gukora ikizami cya leta ngitsinzwe, nabayeho mu buzima bwo gufasha umuryango. ariko ubwo nanjye narifashaga nyine kubera ko iby'umuryango nanjye nabigiragamo inyungu. Icyo gihe wari ufite ababyeyi? Nari mfite ababyeyi bose. Ariko maze kubona ikizami kinsinze, nabaye mu rugo nyine gukora imirimo ababyeyi bampaye. Icyo gihe kigeze rero naje gutekereza kuza i Kigali. Ariko i Kigali ntabwo nahaje gutyo gusa, nari mfite umuvandimwe wanjye baracyahari. Niwe naje nsanga, nkaba nk'umwana mu rugo, nuko nkajya gushaka imirimo yo kwirwanaho hirya no hino mu mujyi. Nza kugira amahirwe rero, yari aturiye uruganda rwitwa Covibare, tujya gukorayo ibiraka. Hari ukuntu rero buri gitondo bafataga abakozi, hakaba abahagendaga buri munsi urumva babaga batuza amasura, bakadufata, tuba tumenyereye gukoresha imashini zabo. No mu kujya kwangaje rero nibwo bahereye ku bantu bamazemo igihe, baduha akazi. Muri make nibyo nabamvuze. Hanyuma babahaye akazi, ni ukuvuga yuko we wakomeje gukora akazi muri Covibare. Muri Covibare wakoraga iki aho ngaho muri urwo ruganda? Covibare rwari uruganda rukora iki? We wakoraga iki? Covibare rwari uruganda rwengaga inzoga zitandukanye. Harimo izo bita Gatarama, harimo izo bita za Rikeri de Banane. Ariko ngewe nakoraga ku ruganda nako kuri mashini yasikaga imbetezi. Rimwe na rimwe wenda tugiye no gutonora imineke, igihe batabaga mbega benze. Gutegura ibindi mbega urumva iyo urangaje bakoresha n'ibindi. Ubwo mu ruganda rwa Covibare, Filipo yasyaga urubetezi. Wamazemo igihe kingana iki muri urwo ruganda? Twakoze imyaka 3. Imyaka 3 niyo twakoze, bitangira kugenda nabi. Urumva habaga hariho n'izindi nganda zigenda zisohora inzoga. Atangira kuza ibibazo byo kubura isoko. Hanyuma uruganda ruza guhagarara. Ubwo niba wibuka, wavuye muri Covibare nko mu wuhe mwaka? Hagati ya 2007. Muri za 2007. Hanyuma umuntu akurebye ashobora kubona ukuze. Dusubiye inyuma gatoya, wenda ufite imyaka ingahe? Ntabwo ndi mutoya, mfite imyaka 44. Ufite imyaka 44. Hanyuma rero uruganda rurafunze, akazi karabuze, hari muri 2007. Nyuma yaho byaje kugenda gute? Ese icyo gihe wari warashatse cyangwa wari ukiri ingaragu? Icyo gihe nari narashatse, nari mfite abana 2. Ubwo uruganda rwaje guhagarara, dutekereza uburyo twahindura ubuzima. Birumvikana twatekereje ko twashakira ubuzima ahandi, ko kuba mu mujyi wa Kigali nta kazi nabyo ni ikindi kibazo. Ubwo naje gufata umudamu, twimukira i Muhanga. Ariko ubwo ntabwo nahise ngenda jyewe, yagiyeyo, twagiyeyo nawe afite umuvandimwe wakoragayo.
amufasha uburyo ki yabona inzu aho hafi aho, amaze kuyibona hanyuma tujyayo, ndahabageza, amaze kuhabageza urumva ntabwo yagombaga kwijyana, nagombaga kumuherekeza nkamenya n'aho yimukiye, ngaruka i Kigali kureba ko wenda byakongera kugenda neza. Narahabaye rero numva ubuzima bwari buhindutse, nagombaga gukora ibiraka, nkashakisha, nkakora ikiyede n'akandi kabonetse nkagakora, ariko nza gusanga bimeze nko gutunga ingo ebyiri, ko byansabaga kugira ngo kubona aho gukodesha kandi nkakodeshereza n'umugore, hose nkayishyura. Numva rero gukodesha inzu ebyiri kandi ari ikiraka ntabwo byoroshye, byabaye ngombwa ko nanjye njya i Muhanga. Uva i Kigali, ibyo gupagasibiza i Kigali ubivamo uhitamo gusubira i Muhanga usanga urugo. Yego. Yego, naragiye rero maze kugera i Muhanga, ntabwo byari byoroshye, umuntu wabaye mu mujyi adaheruka guhinga, cyane ko guhinga ntabwo nigeze mbikora igihe kinini, nabaye mu rugo. Guhinga wabiherukaga, niba numvishe neza, wabiherukaga ukirangiza wenda primaire utarazi i Kigali? Nabwo ntabwo nahingaga, kuko narangije primaire ninjye muto mu bahungu b'iwacu. Mu muryango wanyu mukaba muri abana bangahe? Abana ntabwo nahita mbikura, ariko icyo nzi cyo ni ko ari njye muto. Ntabwo byasaba kumenya ngo hari Yoheri, hari runaka. Ni ukuvuga yuko utazi abavandimwe muvukana? Oya, ndabazi ariko kujya gufitane ku mubare ndabazi. Oya, nta kibazo, dukomeze. Hari ukuntu bavuga ngo kubara ngo abana b'umuntu ngo ntabwo ari byiza, wasanga wenda ari byo ngibyo ugendeyeho, ariko hari ukuntu umuntu avuga ati iwacu ndi imfura, cyangwa ndi umwana wa kabiri, cyangwa ndi umwana wa gatatu, cyangwa ndi bucura. Nibyo ngibyo nashakaga kuvuga. Hanyuma rero usubiye i Muhanga, usanze umugore, kandi Muhanga ho nta kazi gahari. Ubwo buzima bwo kuba i Muhanga, kandi i Muhanga simbona yuko ari ahantu haba akazi, wenda hariho n'icyaro kinini, ni ahantu wenda hakagombye kuba hari akazi kenshi k'ubuhinzi cyangwa se wenda n'ubworozi. Ubwo buzima wabubayemo gute kandi utazi guhinga? Ese aho i Muhanga mwarebaga ni mu mujyi, ni mu cyaro, ni hafi y'aho wavukiye? Byari bimeze gute? Ni mu mujyi kandi ni kure y'aho navukiye. Urumva buriya kenshi na kenshi kugira ngo umuntu niba yavuye mu cyaro ahita asubirayo direct, ntabwo byorohera bamwe. Cyane ko umuntu yavuga ati yenda umuntu ashobora kugera i Muhanga akaba yahafondera ubuzima bugakunda, cyangwa se byanagenda neza umuntu akagaruka i Kigali. Ubwo nibyo natekerezaga. Ni gake wabona umuntu yarabaye i Kigali avuga ati noneho fata yongeye mu cyaro. Kwivuko ni gake, ababishobora ni bakeya rwose. Hari umuhanzi waririmbye indirimbo ayita Nyabarongo, ngira ngo urayizi, yitwa Ama-G The Black. Tunamusuhuza cyangwa tusuhuza abakunzi be. Yaravuze ngo n'uwaburaye aravuga ngo gutaha ni no. Ni ibintu rero bitoroshye, ariko wowe wafashe icyemezo uravuga uti i Kigali reka nyivemo nsubire i Muhanga cyane. Ubwo ugeze i Muhanga rero tubwire. Ngeze i Muhanga ntangiye ubuzima noneho navuga ko bugoye, kuko muri Covid ubwo twari tuhabaye mpatangira nyirizina, nari ndi umusore nyirizina mpatangira, twari turi urubyiruko. Noneho badufasha, urumva twabonye amahirwe yo kugira ngo dushake ingo, ndetse kubera ko twari urubyiruko twabaye nk'abantu bashaka dukurikirana. Gahagaze rero nagiye i Muhanga. Mukurikirana wowe nabo twakoranaga? Nabo mwakoranaga, yego. Rwari urubyiruko. Kubera ko amafaranga baduhaga icyo gihe byari bigoranye kugira ngo nk'umuntu wubatse urugo abe yayakorera. Wasaga rero yari make. Ushatse kuvuga ko yari make? Yari make. Yari make, noneho kandi kari kazi ushobora gukora uyu munsi ejo ntukore. Noneho byasabaga nk'abantu baba muri famiye
b'abana avuga ati niba mbonye n'igihumbi ndamarana iminsi, cyangwa se rimwe na rimwe ugasanga benshi twabaga mu mafamiye, ukavuga uti nta kibazo nta nzu ndi bukodeshe, ukabaho muri ubwo buzima. Niyo mpamvu nta muntu wabaga ufite umuryango washoboraga kuba yakora ako kazi. Okay. Hanyuma rero twimuke gatoya, ubu ngubu Filipo, ubu ngubu wamaze igihe kingana iki i Muhanga? Se kuri Kigali ni byagenze gute kugira ngo ugaruke i Kigali? Wenda tutarakomeza ubwo nari ntarakubwira ku buryo ubuzima nabayeho mu Muhanga, kari kadusabye ariko mbitekereza ndabyibuka. Ubwo naragiye ngeze Muhanga, byansabaga ko akazi kose ngomba kugakora kugira ngo umuryango ubeho. Yego. Narahageze ndabyibuka, hari umumama umwe nabajije, mubaza akazi ko guhinga, kandi utabizi. kandi ntabizi. Ngiye mubajije yabonaga ngifite kagasura k'abanyamujyi nyine, nkeye meze neza, akarenge kameze neza. Urabona umuntu uvuye i Kigali ataragera mu cyaro ngo atangire guhinga kuri ibintu byose abasobanutse. Noneho ndangije arambwira ati wizindure. Tuzinduke kare kare. Rwose nk'umuntu ushaka akazi narazindutse. Ndamaze se ko nta suka mfite uzayizana. Arambwira ati nta kibazo uzaza. Ubwo naragiye mu guhinga, nahinze nk'iminota 30. Nangira kwibaza ni noneho dore akazi. Ubu urananiwe. Nangira kunanirwa, ariko ndavanireka nkora akazi, ejo yenda azampa kandi. Ndihangana ndakora, ariko umuhini ngushiraho buri kanya nyine intoki zinyerera, urumva ni ikibazo. Byageze saa 5 inzara yanyishe, kubera kumenyera gukora mu ruganda, nirira imineke, umutobe ndinywera, urumva bwari uburyohe. Wari warabaye umunenganiye. Nzi nubwo amafaranga mwahembwagaho mu ruganda wavuze ko ari make, ariko kari akazi wenda wishimira cyane. Uko katumye unashaka. Cyane rwose. Yego. Ubwo rero ndakomeza ndahinga, ariko nkumva mu nda wapi. Ariko nirinda kumwereka ko nananiwe cyangwa shonje. Ndakomeza ndakutuza, hanjye abona ko mbizi rwose. Hanyuma rero mu gutaha isaha igeze, ambwira ati rero ati ni ugutaha. Ubwo hari nka sanga isaha igeze gutaha? Hari saa 6 n'utunota nka 20. Mu gutaha ndakubwiza ukuri, iyo haba hazamuka ntabwo nari kugera mu rugo vuba. Ntabwo wari kugera mu rugo. Nari mfite inzara imwe ikabije ariko ikabije, urumva guhinga utarabimenyereye. Yego. Cyari ikibazo. Noneho kubera ko hamanukaga, arambwira ati rero dore tuye hafi, wahinze hafi yo mu rugo, isuku yimanukane uyibike mu rugo ejo uzagaruke. Namanutse nyikurura, nta nubwo nayitwaye. Kuyikurura inyuma yanjye, kubera utashoboraga kwiterura kubera inzara n'umunaniro ari wose. Nageze mu rugo ndabyibuka neza. Nageze mu rugo, ngeze mu rugo mu kwicara ntabwo nicaye nk'umuntu ufite imbaraga, ni nko kwihonda. Narihonze pe. Mbwira umugore nti noneho uyu munsi nakoze akazi koko. Aragenda nawe yari yiteguye, hari nazishatse. Hanyuma anyaruriye, yarazi ko ndi inyanda mu kurya. Yarazi ko ndi inyanda rwose mu kurya. Ibiryo yanyaruriye yashyize mu gasorori, yabaye akinjira mu cyumba, agarutse yagize ngo biramenetse. Yasanze birangiye, ndavuga yewe ni ubwa mbere namubwiye ni nyongera. Urumva erega noneho napfumutse, araseka. Atete noneho abati none se wari uzi ko uzakomeza gukora akazi nk'aka kandi wakoraga iriya, ko mwataga abana ariye rimwe na rimwe ntunakoremo. Bariye imineke banyweye imitobe, abanywa inzoga banyweye inzoga. Icyo gihe ntabwo nanywaga inzoga, n'ubu kandi ntabwo nzinywa.
hanyuma rero hanyuma ntabwo wanywaga inzoga kandi warakoraga mu ruganda muzehe. rwose harimo abarokore bakoragamo Eh, ariko batanywa inzoga. ni ukuvuga ngo ubu hari abarokore bakora mu ruganda rw'inzoga kandi idini ryabo cyangwa itorero ribuzanya kunywa inzoga, ibyo bintu birashoboka. buriya kenshi na kenshi Mm, bashobora kuba uri mu itorero mm, bakagira amahame y'itorero bagenderaho, ariko nawe ukagira amahame yawe. mm, muri make ushobora gukora mu ruganda wenda nubwo waba batabyemera, mm, ariko ushobora gukora mu ruganda rwenga inzoga mm, ariko utazinywa. Buri wese afite uko abyumva, yego, afite uko yabyakira, ashobora gufata umwanzuro ku giti cye, yego, ariko simbibonamo nk'ikibazo yego. umuntu yakoze mu ruganda rwenga inzoga ariko atazinywa. Mm, simbibonamo nk'ikibazo, eh, ariko buri wese n'imyemerere ye. yego. Hanyuma ubwo twari tugikomeje utubwira isitori y'icyo gihe, ubuzima ukuntu bwari bumeze ubwa mbere, umunsi wa mbere ujya guhingira umuntu inzara ikakwica, ugeze mu rugo barakugaburiye ibiryo urabimaze n'isahani urayikomba usaba ibindi biryo cyane naho twari tugeze. yego. Mm, muri make ni ubwa mbere nari mbwiye umugore ngo nanyongere, yego. uko yarabimpaye bimera nko gusamura. Mm, kandi ubundi yarazi, urabona iyo ubana n'umugore aba azi urugero rwawe rwose. iyo mumaze kumara nk'imyaka 2 aba amaze kumenya ikigero cyawe uko yego. byamera kose. Mm, ariko yabishyizeho bimera nko gusamura. mm, nanyweye amazi, ni ubwa mbere nanyweye amazi mu mibereho yanjye inkumbi ndiruzuye. mm, ahantu nagerezaga gutya amazi ukayumva mu nda mm, kubera inyota. mm, ubwo arangije araseka ati ese ubundi wari uzi ko uzakomeza kuba inyanda mu kurya kandi wahindiye imibereho? mm, nuko bimeze rero ntinyongera. aragenda arabizana, yego. kubera kubirya naniwe cyane n'amazi nanyweye ntabwo byanguye neza. Mm, ntabwo byanguye neza, urumva umubiri nawe wari utangiye kwakira izindi mbaraga zitari zimenyerewe. yego, ni ibintu bisanzwe. ariko nyine gahoro gahoro nagiye menyera, Mm, ntangira kumenyera ubundi buzima nyine. mm, ubwo naharyamye rero ndaruhuka, urumva nari naniwe, mm, nitegura kuzagasubiraho bukeye. bukeye Mm. bukeye ugasubiraho. bwarakeye ndazinduka nk'ibisanzwe. Mm, iyo ukoze akazi rero mm, ugenda umenyera. mm, ntabwo byangoye nka mbere nk'uko byangoye mbere nkigatangira. mm, urumva noneho niba mbere natangiye gusonza saa 3, yego. bukeye natangiye gusonza nka saa 4. ni ukuvuga ngo wagiye umenyera ugenda amenyera. birageraho ubwo buzima bubayemo igihe kingana iki bwo kujya guca inshuro mu baturanyi uri guhinga, wabubayemo nk'igihe kingana iki? nabayemo igihe kinini. nabayemo igihe kinini, ariko ubwo ntabwo natangiye nakomeje gutyo. natangiye no kumenyera ikiyede. yego. winjira mu kiyede. ninjira mu kiyede aho ngaho i Muhanga. Muhanga. yego. ninjira mu kiyede, ariko urumva ntabwo nari nzi guponda. nta handi bashyiraga ku ipondero nashyiramo amazi yose akaba yancika akigendera. ariko ngenda mbimenyera nkomeza ubuzima gutyo, nkahinga nkakora n'ikiyede. yego. yego. ubuza kubimaramo igihe kingana gute se? wabonye hari icyo byagufashije ku mibereho y'ubuzima bwawe n'umuryango? hari aho wenda byagukuye bikakugeza? byarangiye gute? birumvikana buriya mu mibereho y'umuntu akazi kose uko kamera kose uzagaha agaciro. kuko narakoraga bakampemba ngataha nkamenya umuryango. yego. hari ikiganiro cyitwa kazi ni kazi, ujya ugikurikira? cyane. kazi ni kazi, ngo utamu wa kazi ni pesa. yego. yego. akazi rero kose ni akazi, nibyo wari uriho? yego. akazi ni akazi uko kaba kameze kose. naragakoze mbasha kubaho n'umuryango. icyo gihe madamu urumvikana ko yari afite abana bari bakiri batoya.
byari bigoye kugira ngo we abe yajya gukora n'abana. yego. Ubwo n'igihe wahagurukaga nawe akamenya mu rugo akamenya n'abana. Kandi nanone ntabwo yari gushaka umukozi, ubushobozi bwo kumuhemba bwari kugorana. Ubu tugaruke inyuma gatoya, umwana mukuru mufite afite imyaka ingahe? 18. Umwana wawe mukuru afite imyaka 18, ubu akwiye kuba ari muri segonderi, ari hafi no kuyirangiza. Yego. Uko bimeze? Oya, ntabwo yagiye muri segonderi, kuko ubwo nawe namuvugaho ubuhamya burebure cyane. Ariko ntacyo wenda tuzabugarukaho, ubu turi ku bwawe. Niko bimeze. Ubwo abana n'umukecuru, ari kwiga imyuga. Abana na nyirakuru. Ari kwiga imyuga. Yego. Mu rugo rero turi kumwe n'abana babiri. Yego. Muri kumwe n'abana babiri. Hanyuma rero ubwo buzima nari ndimo kukubaza, bwarangiye gute bw'aho ngaho i Muhanga? Ntabwo wari wadusojereje niba ako kazi hari ikintu kakugejejeho wenda mu mibereho yawe, mu buryo bw'iterambere se, cyangwa se niba kari ako kubatunga gusa? Akazi kari ako kudutunga. Ko sinkubeshye, icyo gihe twakoraga amafaranga 1000 ku mubyizi. Umufundi yari 2. Habayeho gutyo, ari akazi ko kudutunga. Icyo 1000 uvuze cyari icy'umuyede cyangwa cyari icy'umuhinzi? Cyari icy'umuyede. Ubwo umuhinzi yarakoreraga angahe icyo gihe? Umuhinzi byari nko muri 600-500 kugera saa 6. Yego. Noneho nkakora ikiyede nkabivanga no guhinga. Naho ntabonye ikiyede nkajya gupatana imirima yo guhinga. Nagize aho ndamenyera ku buryo bukomeye. Ubu umuhinzi ku buryo abantu bose baravuga ati, niba ushaka umurimo wawe wihuta, hamagara Papa Mugisha. Yego. nkahinga mu gitondo, ngahinga n'ikigoroba. Yego. Umurima nkawurangiza. Yego. Urumva nagize mera nka rwiyemezamirimo. Si wumva se ko byagenze neza, kuko kubera iki rero ubwo buhinzi ko wari umaze kubumenyera, kubera icyo utabukomeje, kandi ko ubuhinzi nabwo ari akazi keza gatunze n'abantu benshi, byagenze gute? Urumva ko wari niba mbyumvishe neza, wari umaze kugera ku yindi ntambwe yo kuba utagihingira wenda abandi, ahubwo wenda nawe ugashobora gukodesha imirima ukaba wahinga ibyawe. Biragoye ahantu mba i Muhanga. Uramutse ugiye gukodesha umurima, nta kintu wakunguka, kereka ari umurima wawe. Kandi akenshi i Muhanga usanga rimwe na rimwe ari ibibanza bagenda bahinga, ugasanga ni ibibanza batarubaka. Biri aho, ntabwo ari amasambu wavuga ngo ni amasambu. Noneho ukareba kukodesha, ukazahingisha, ugateresha, ukabona ahubwo icyiza wahinga, akaguha amafaranga ukajya guhaha. Nicyo cyoroha. Cyangwa se wenda hari nuko utabikundaga, kubera ko ntabwo mpamya ko abantu bose b'abahinzi cyangwa se abantu bakora ubuhinzi i Muhanga bose ntabwo wavuga ko ari abantu babaho bakora batunguka. Oya, impamvu bunguka bo baba bafite imirima yabo. Abenshi baba bafite imirima yabo, aragenda niba anahingishije, nta gishoro yatanze kindi cy'umurima. Umurima aba ari uwe. Kandi ikindi akaba afite n'amatungo, ashobora kugira agafumbira. Agafumbira umusaruro akawubona. Ariko kuba wafata umurima ukajya kuwukodesha, ukanahingisha, ugateresha n'imbuto, ni ikibazo. Biragoye. Hanyuma rero ubwo buzima wabubayemo, waje kubuvamo ryari? Nabutinzemo cyane kuko nta mashuri nize, wenda ngo ndajya gushakisha akandi kazi. Nabayeho gutyo, nkomeza guhinga, bimara igihe kinini.
nkanabumba amatafari, ninjira mu bintu byo kumva amatafari nabyo ntibyanyoroheye, ntabwo nari nzi gukata, mbega ibintu byo kumva wavuye mu buhinzi winjira mu kazi ko kujya ubumba amatafari. yego. Kuki ariko wahisemo, kuki ariko wumvishe wajyamo uretse ubuhinzi, uvuye mu by'ubuhinzi? Ntabwo naburetse nabwo, ntabwo naburetse, ahubwo ni nk'akazi nagendaga nongera, cyangwa se ubumenyi nagendaga nunguka, nkabandika njye no muri ibi, ariko n'ubundi nagarukaga nkaba nanahinga, cyangwa se nkagaruka nkaba nanakora n'icyo kiyede. Ubwo rero nakomeje kugenda mpinduranya gutya imibereho, rimwe na rimwe cyane burya amatafari nayo agira amafaranga. Niba nabonye ikiyaga cyo amatafari ubwo ni twa dutafari dutoya twita mpunyu, cyangwa ni amatafari aya ngaya y'inkarakara? Ni inkarakara. Yego. Nayo burya agira amafaranga cyane, cyane rwose. Nkapatana bakambwira ati yenda turashaka kumvisha amatafari 1000. Nashobora kumva nk'amatafari yenda, ubwo nari maze kubimenya, ntabwo navuze ukuntu natangiye, ariko nagize aho ndabimenya nabyo, ntabwo nk'amatafari nk'iryi5 ku munsi. Itafari ari nkangahe? 20. Yego. Ubwo ku munsi tuvuge ko niba itafari ari 20 ukaba wababumba amatafari 5, washoboraga kwihemba ibihumbi bigera kuri 3 by'amanyarwanda. Yego. Muri icyo gihe, muri iyo myaka muri 2008 9. Yego. Yego. Ayo mafaranga yarahagije, wenda niko twavuga ugereranyije nayo wakoreraga y'ubuhinzi. Yego. Ubwo yarahagije cyane ko iyo mibereho guhaha by'icyo gihe nabwo ntabwo byari bikaze cyane. Ntabwo byari bikaze cyane, ushobora kugenda babonye nk'igihumbi ukabona ibyo uhaha bifatika, ubuzima bwagenda. Yego. Byo wabimazemo igihe kingana iki? Biragoye kuko kumenya imyaka nabibayemo bimaramo igihe rwose, ku buryo n'ejo bundi mu gihe gishize nari nkibikora. Mu gihe gishize ubwo ni nka ryari? Mu gihe gishize mu myaka nk'3 cyangwa se 2. Kandi n'ubu ndamutse mpari nkabona icyo kiraka, ntabwo nareka kugikora. Ntabwo nareka kugikora. Ese wagikora ubu ngubu? Noneho rero ubu ngubu bihagaze bite ku bijyanye, ubundi ubu ngubu ukora iki? Uri muri Kigali? Waje ryari muri Kigali? Ukora iki muri Kigali? Kubera iki noneho wafashe icyemezo cyo kongera gusiga umuryango i Muhanga ukagaruka i Kigali kandi mbere wari warabyanze? Hari impamvu buriya ubuzima buri munsi umuntu agenda atekereza kuri byinshi. Muri uko kuba i Muhanga ntabwo naguhaye ubuhamya bw'ukuntu byaje kungendekera nyuma. Yego. Ntabwo nabuguhaye neza ngo twimbike. Wabuvuga ariko kuko nicyo turi kuganira. Kuko muri iyo minsi nkora iyo mirimo naje kugira ikibazo, nkarwariza umugore. Arwara ngira ngo ni ikintu cyoroheje, ajya kwa muganga. Agiye kwa muganga, mu kuza arambwira ati rero muganga yambwiye ko afite ikibazo mu magufa y'akaguru. Mu magufa y'akaguru harimo ikibazo, ariko bambwiye ko impamvu ibitera ari imisokoro yabaye mikeya. Ndamubwira nti rero sindi umuganga, ntaki icyo mbwiye cyo. Nuramuka usubiye ukabonana n'umuganga wabikubwiye, uzamubwira uti ibyuma byawe byarapfuye, wasuzumye nabi. Kubera iki? Impamvu nayo mubwiye, akenshi wenda ni sinzi ko uko nabivuga, akenshi burya bavuga ngo bamubwiye ko ari imirire mibi.
ubiterwa n'imirire mibi. Mm. Ndavuga ndetse ko nzi ko nkora ibishoboka byose, urabona umuntu ufite nk'ibiro 70 ntabwo apfa kwemeza ko ariyo mpamvu. Umuntu ufite ibiro 70 ntabwo wakomeza ko afite Ari imirire imirire mibi. mibi. Ntabwo nabyishyikiriye, sinzi niba ari imyumvire nari mfite, ariko ntabwo nabishyikiriye. Wowe se wabibona gute? Njyewe uko nabonaga ari ikindi kibazo afite. Kandi koko byaje kugaragara. Byaje kugaragara ko yasubiyeyo. Yego, hanyuma ubwo uramubwira uti wowe uzasubire kwa muganga umubwire ko ibyuma bye byarebye nabi. Rwose yasubiyeyo? Ntabwo yasubiye. Yasubiyeyo noneho asubiyeyo basanga noneho amaguru nta kibazo afite. Ahubwo noneho bamupima ngo ni umuvuduko. Noneho bwa kabiri basanze cya kibazo cy'imisokoro nta gihari. Si wumva se ko nyine mwatangiye kurya neza kubera ko nyine bari bababwiye aho ikibazo kiri, bakanamuha n'imiti. Icyo gihe bwa mbere birumvikana ntabwo yagiye kwa muganga ngo babure kumuha imiti. Urumva rero yuko kwa muganga byamugiriye akamaro kuko bamweretse ikibazo kiri, baramubwira ati we genda urye neza hanyuma ukoreshe n'iyi miti. Ntabwo ubona ko ariyo mpamvu yasubiyeyo bagasanga cya kibazo cy'imisokoro cyo mu mavi cyaragiye, cya kibazo cy'amagufa? Kandi se wumva yarasubiyeyo arwaye n'ubundi? Yego, yasubiyeyo arwaye. Ntabwo yaba yarakize ntabwo ari gusubirayo. Yasubiyeyo kubera ko yaribwaga ukundi kuntu. Noneho agezeyo ku nshuro ya kabiri bamupima umuvuduko. Noneho bamuha imiti. Amaze kumuha imiti araza arayinywa, ariko bikanga. Ubwo nanjye ndiko nkomeza kurwana n'ubuzima, umugore atangira kurwara, nibwo atangiye kuryama. Noneho n'ikibazo cy'amaguru noneho kirongera kiragaruka. Amaguru akajya amurya agashyuha, akarambika mu mazi, akandagira mu ibasi y'amazi. Amaguru agashyuha agahinda umuriro, akazamo umuriro. arangije agakandagira mu mazi. Noneho bitangira ngira ngo ni ibintu byoroshye, biza gukara. Ndacyari muhanga, ndacyabumba, ndacyahinga, ndacyakora ubuyede. Yego. Birangije bigenze gutyo rero, nibwo umugore yakomeje kujya ajya kwa muganga, bakamuhindurira imiti bikanga, bakamuhindurira imiti bikanga. Noneho bigeze aho rero avuga ati rero no kujya mu banyamasengesho. Abanyamasengesho aragenda akajyayo agasengana n'abandi. Bigeze aho akajya ajyayo buri munsi. Nababwiye nti rero n'ubundi urabona urarwaye, rwose aho uzabona ahagufasha nta kibazo. Nkomeza muri ubwo buzima, ngahinga, nkabumba, nkanakora n'ikiyede. Noneho bigeze aho umugore bifata indi ntera. Ese icyo gihe umugore wa madamu wawe nawe musengera mu itorero rimwe, musengera muri itorero? Madamu wanjye asengera mu itorero bita Edeniteri. Edeniteri ko ari ubwa mbere mbyumvishe. Ntacyo nawe? Njye nsengera muri ADPR. Yego. Ni ukuvuga ko muhuje imyemerere. Muhuje imyemerere niko twavuga. Yego. Muhuje imyemerere. Hanyuma wari ukomeje ku kantu ko bakazajya bamusengera. Yego, bakazajya bamusengera. Ni ukuvuga ngo nyuma yaje kuva kwivuza. Yego. Areka kwivuza, akoresha amasengesho. Okay. Ubwo abakozi b'Imana bambwira ati rero dore ibintu urwaye si byo kukwica, uzakira. Yakomeje amasengesho rero. Kwivuza mu bazungu arabireka. Yego. Hanyuma akomeza gusenga, dushyiraho umwete, icyakoze Imana ikamuvugaho. Ukoresheje abantu bayo bakavuga ati rero
urarwaye kandi ibintu urwaye nibyo bohereza, bamwe bakabivuga kwinshi abandi bati nibyo baguteze, ariko ntabwo ari ibyo kukwica, uzakira. Ibyo bintu yari abirwara iminsi, abirwara igihe, umwaka wa mbere urashira, uwa kabiri urashira. Gahunda nari natangije y'ivugabutumwa mu ndirimbo isa nkaho nyihagaritse. ni ukuvuga ngo umugore wawe yararwaye araremba, birumvikana hazamo no kumuvuza no kuba uri kumwitaho. Hari ibyo wahagaritse bindi, birumvikana ko nabwo wasubiye, ibyo byagusubije inyuma ku buryo bukomeye. hanyuma icyo kintu cy'ivugabutumwa uzanyemo, usanzwe uri umuvugabutumwa, nibyo? Mu ndirimbo ariko uri umuvugabutumwa mu ndirimbo. yego, Mu yandi magambo uri umuhanzi. ndi umuhanzi. Yego. Hanyuma kubera ko uvuze ko ubuhanzi ntacyo turabugarukaho mu kanya, ukomeze utubwire urwo rugendo rwo kurwaza madamu, ukuntu byaje kurangira. Ukuntu byaje kurangira rero, yakomeje kugenda mu byumba by'amasengesho, abaza mu rugo araremba, abapasiteri bakaza mu rugo bakaza bakamusura, baramusengera, ararwara, bigeze aho ndakena, bigeze aho ndananirwa. Ikibazo ahantu cyari kiri, urabona yarwaye umwaka wa ubundi yarwaye imyaka 6. Madamu wawe yarwaye imyaka 6. Akirwaye amaguru, yari amaguru gusa cyangwa ntabwo haje munini? byageze aho umubiri wose urafatwa. Byageze aho umubiri wose urafatwa neza no kurya bikamunanira. Aba banyamasengesho nabo ni ukuvuga yuko abo banyamasengesho nabo ntacyo byahinduye. Abanyamasengesho hari ukuntu yarembaga, nkahamagara nka pasiteri. Pasiteri akaza mu rugo akamusengera bikoroha, akamara nk'iminsi nk'ingahe, ariko nta kintu yakora. Akamara nk'iminsi nk'ingahe ubona ataribwa, akazashira iminsi ukabona noneho birongeye biramurembeje cyane. Ubwo nkabaho muri ubwo buzima, nkajya gukora, nkajya guhinga. Urumva n'abana bagendaga bakura, kandi uko abana bagenda bakura niko sharije ziyongera mu rugo, n'ibikenerwa mu rugo ariko bigenda byiyongera. Noneho urumva byasabaga gukora no mu mwanya we. Byasabaga gukora no mu mwanya we. Niba mpinze nk'umurima, bikasaba ko umurima ngomba kuwurangiza vuba, Ugakora wenyine. nkakora jyenyine. N'abana kubarera. N'abana no kubarera, urumva uko abana bagenda bakura hakenerwa n'ibindi byinshi. Yego. Mbaho muri ubwo buzima, narwaraga sinemererwa kuryama. Kubera ko navuga nti se nindyama turabaho dute? Naba ndwaye malariya cyangwa se umunaniro. Buriya umunaniro nawo hari igihe utera indwara. Nkajya nko kwa muganga bakambwira ati ujye ugerageza uruhuke. Nkabivanga no gukora izamu, urumva narahingaga nkabumba, nkajya no mu kiyede nijoro nkajya gukora izamu. Nijoro ukajya gukora izamu. Byaba ngombwa ko ushaka izamu. Kugira ngo ubwo uracyari aho ngaho i Muhanga? Ndacyari i Muhanga. Yego. Izamu ndarikora buri munsi, nkava ku kazi mpita nkomeza mu kandi. Yego. Buri gitondo nkava mu kazi mpita nkomeza mu kandi. Kandi ufite n'umurwayi. Rero bigeze aho madamu ararwara, araremba. Bigeze aho mbwira Imana nti nibona ko iki kigeragezo utakirangiza, wenda gabanya imisonga. Kuko nabonaga bindemereye cyane, ariko nkomeza kwihangana. Bigeze aho madamu ambwira ati rero, ati ndabona ikizanati kwitahira. Aba bana bizagenda gute? Kwitahira iwabo, akasubira iwabo, kubana n'umukecuru mugatandukana. Ariko ni kwa gutandukana, we yavuga ati aho kugira ngo ukomeze ubaho muri ubwo buzima, ukorera urugo wenyine, ati icyiza nawe ngiye kurwarira iwacu. No yarabimbwiye. Yarambwira ati se aba bana ubwo iwabo hari he? Iwabo ni i Butare.
yego mu karere ka Huye. Mm. Yarabimbwiye singiye kubeshya, uri umugabo mugenzi wanjye. Mm. Narebye hirya amarira araza. Mm. Ndatekereza ubwo mwari mugifite abana, eh mwari mufite abana abo babiri? haje kuzamo wa gatatu. Twaje kubyara wa gatatu nyuma. Ubwo twagiye Muhanga dufite abana babiri. Yego. Atararwara, Yego. asamira y'inda, tubyara wa gatatu. Ariko bibuke ko umwe umukecuru yari yaramutwaye. Yego. Yari yaramutwaye kubera ko bavutse bakurikirana. Yego. Kurera abana rero bavutse bakurikirana gutyo kandi akazi gahagaze, byabaye ngombwa ko umwe umukecuru amutwara. Yego. Hanyuma rero bigenze gutyo, ubu umugore yambwiye gutyo, amarira yaraje. Nabwo nese uzajya urwara ujye iwanyu? Ntabwo mbyemeye. Wihagarara hano wakira ukazajya kubasura, utanakigara kandi nabwo ngo Imana izaba yabyemeye. Ariko ntabwo mbyemeye. Umugore agumaho, nkomeza ubwo buzima. Abantu bavuga amagambo menshi. Buriya rero iyo uhuye n'ikibazo abantu ntabwo babyumva kimwe. Yego. Umugore wanjye yarwaye, ari umuntu ufite umubiri, kandi arwara rimwe na rimwe agerageza kurya, rimwe na rimwe byamunaniraga. Yararyaga. Bamubona agiye mu masengesho rero, amwe akavuga ngo umugore wa Papa Mugisha yanze gukora, ntashaka gukora, aravunisha umugabo wenyine. Rimwe na rimwe bakazanamo n'ibintu by'amarozi, ati yarakuroze umwana w'Ibutare. Rimwe na rimwe rero yaraguhaye. Nta kintu amufasha, arahinga wenyine, arakora imirimo wenyine, undi niyo mpamvu abyibushye. Ibyo rero mbyima amatwi. Yego. Nanze ikibazo gihari, ntabwo nagombaga kubyumva. Yego. Aho gutyo nuko. Ubwo yaje gukira, ubu bimeze gute? Byarangiye gute? Umugore yararwaye, ariko uko iminsi igenda ukabona biragenda bigabanya intera byari biriho. Yego. Bikagenda bigabanuka gake gake. Bigeze aho noneho numbajije nk'abana yarakize. Kubera ko ntabwo yarakiryama. Kandi nasanga yatetse. Mu gihe nabikoraga byose, nkagenda nkakora ibyo nzanye nkanabiteka. Yageze aho ngasanga mu rugo yakubuye, ngasanga yatetse, ariko agifite ikibazo cy'ububabare. Yego. Ubu tuvugana rero isaha iyi, wenda kugira ngo akire, urumva ko ntabwo ndi kumva neza. Utekereza ko ari amasengesho yaba yaramukijije, cyangwa se byageze aho nyuma musubira no kwa muganga byose akazajya akoresha n'imiti ndetse n'ayo masengesho? kwa muganga yarahihoreye burundu. Yarahihoreye burundu kuko twari tumaze kumenya ko ikibazo afite ntabwo ari ikibazo cyaterwaga n'uburwayi busanzwe. Ni ikibazo cyari ikibazo, mbese nanjye sinagusobanura neza. Yararwaye nk'uko kuba bavuga ati uko atazi uko byaje, nako atazamenya uko byagiye. byari ibirogano se? Byari ibirogano, bwari uburwayi, byari iby'imyuwe, byari bijyanye n'uburwayi wenda bw'amadayimoni? Byanze bikunze niba atari uburwayi kwa muganga bavura, niba atari ibirogano, ni uburwayi bujyanye n'ibyo ngibyo by'imyuka. Ni iby'imyuka. Yego. Twavuga ko muri make ni nk'imyuka mibi. Ni nk'ibintu by'imyuka mibi, ariko bavuga bamwoherezaga, bamwe bakavuga ngo nibyo mu miryango, abandi bakabivuga kwinshi. Kugeza iyi saha sinavuga ngo ni nande wabimwoherezaga, reka da. Rero ubwo tuvugana ubu ngubu tuvugana ntabwo arakira neza, ariko muhuye ntiwapfa kumenya ko arwaye. Yego. Gusa aracyafite ikibazo cyo, ntabwo ari umuntu wavuga ngo agiye gushaka akazi. Yego. Ngo uramutegaho umusaruro. Ariko ni wa muntu ngewe impamvu uvuga ko yakize, ni uko ndagenda mu rugo ngasanga yakoze imirimo yo mu rugo, yahatetse. Ariko si wa muntu urumva kurwara imyaka 6
ntabwo ari ikintu cyoroshye. ntabwo ari ikintu cyoroshye. Hanyuma ubwo yarorohewe, kandi reka tumwifurize gukomeza gukira. Hanyuma rero ubwo ni gute waje kugaruka i Kigali noneho ukamusiga kandi atarakira neza? Byabaye ngombwa twigize kubikomozaho ku by'ubuhanzi. Byabaye ngombwa ko nza kumenya, Imana ifasha nza kumenya undi mwuga w'igifundi. Yego, ubwo uvuye kubumba amatafari, kurara izamu, ubuhinzi bwo wari warabusezereye kera niko navuga, noneho winjiye mu gifundi. Ninjiye mu gifundi. Yego. Ariko mukinjiramo nacyo ntabwo byanyoroheye. Ntabwo byanyoroheye, ubwo ndaza kubwira uburyo naje i Kigali kiragira ngo ubyumve neza, cyangwa n'abadukurikiye babyumve neza. Yego. Nagiye mu gifundi mvuga nti noneho serivisi zo mu rugo zirenze amafaranga nkorera. Reka rero ko nakwiga n'igifundi. Yego. Wenda bizajya bivamo. Nzajya mbona niba nk'umuhanga navuyeyo bahembwa 5, ubwo nigira amahirwe nkabimenya, niba tuzajya tubona hari ikivuyemo. Ubwo mu kukijyamo ariko nkajyanamo pressure. Yego. Nkajyanamo pressure, urumva nari meze nk'umuntu ugenda ku giti kimwe. Mvuga ni n'igicika umuryango wose urarangira. Ntangira gukora igifundi ariko nkakivanga n'ikiyede. Nkagenda nawe ngiye gusaba akazi ahantu bari kubakisha, amane se nibatakampa nkabura n'ikiyede mu rugo turabaho dute. Nkagenda ibikoresho nabihishe, amane mpagera nkasanga abafundi benshi, ndahita niyakira ikiyede. Ndahita mba umuyede. Yego. Nimagera nkasanga n'abayede bahari cyangwa se hari abafundi benshi, mbega nagendaga mfite plan ebyiri. Yego. Biragoye rero kugira ngo ugende ufite ibikoresho by'igifundi ariko wabihishe, cyangwa se n'abantu bakubonye ukora igifundi bakakubona ukora ikiyede. Bakakubona ukora ikiyede. Ni ikibazo. Cyangwa ntabwo wabaga wiyizeye. Nyine nabyo byarimo. Ariko noneho mfite na pressure. Yego. Hari kutiyizera neza. Yego. Ariko no mfite na pressure. Yego. Byanze bikunze wumvaga uri kuri icyo gitutu cyuko byanze bikunze ugomba kubona akazi kugira ngo ubone icyo utahana. Mbona icyo ntahana. Yego. Buriya akenshi iyo mukora muri babiri, nabote niba ntakoze yenda umudamu hari icyo yabonye. Ariko iyo ukora urumwe iteka uhora na pressure iteye ubwoba. Nabote niba ntakoze cyangwa narwaye nubwo urumva ni ikibazo. Nkagenda nagira amahirwe akabona. Ariko se kenshi nabonaga ko igifundi kubera ko bari batamenyereye mu bintu nk'ibyo, naho nakoraga nkabonye nk'abayede bagenzi banjye banze bagatangira akavuga ati uriya ni umuyede. Ariko umufundi akabona nabikoze neza, ati ntacyo bimbwiye. Noneho najya ahandi nabona ko igifundi ukabona bigoye nkahita nisabira ko ikiyede. Ejo bakambona nasubiye muri matafari n'ubundi ndabumva nkabicangacanga. Hanyuma rero nza gutekereza ejo bundi atangiye koroha ushobora kumusiga, nkajya gushaka n'ubuzima ahandi. Nibwo natekereje gukorana n'abantu Muhanga nkabona bitangiye kungora, kubera ko bari bazi ko ndi umuhanzi, rimwe na rimwe bakanserereza. N'abandi nko gukorana n'abantu, nakoze ikiyede ejo nakoze igifundi. Urumva ni ikibazo. Ni ikibazo, rimwe na rimwe bakangiraho nk'igitaramo, bakanguraho nk'igitaramo. Ahandi bati umuhanzi w'inzara, ahandi bati ese wowe urakora igifundi, ejo ugakora ikiyede, ejo ukagira gute, ejo ukabumba amatafari. Tuzamenya ukora iki, bazagushakira he. Noneho rimwe baza kunkoraho deba, arambwira ati ko ubundi rero wowe uri umuhanzi, ariko ibintu urimo ntabwo bizi. Hanyuma se guhanga byaje gute? Guhanga ni impano. Guhanga ni impano. Ni impano y'Imana iha umuntu. Ubu twicaranye n'impano, n'impano y'umuhanzi yitwa Filipo cyane, wakubititse mu buzima bugoye cyane nk'uko arimo kubitubwira.
kugira ngo se umenye ko ufite iyo mpano yo guhanga byaje gute? Ni abantu babikubwiye? Ni iki wakoze? Wese ubundi ushingiraho uvuga ko uri umuhanzi cyangwa ufite impano? icyo shingiraho nuko mfite indirimbo nakoresheje kandi zizwi. Ubu ufite indirimbo? Ndazifite rwose. Ufite indirimbo zingahe? Mfite indirimbo zihimbaza Imana 10 zikoze n'amavideo yazo, nkagira n'izisanzwe navuga enye. Indirimbo zisanzwe zitari iza gospel cyangwa se izihimbaza Imana enye, hanyuma n'iz'Imana 10. Zose zirakoze mu buryo bw'amashusho? Izo zisanzwe ni amajwi gusa. Nkuko nabibabwiye, nagiye nkura n'ubuzima nkahuzagurika cyane. Yego. Nkahuzagurika cyane, rimwe na rimwe ngerageza gushaka igisubizo kirambye cyihuse kugira ngo nikure muri ubwo buzima. Nibyo ni amateka. Iby'ubuhanzi turabigarukaho ku buryo bw'umwihariko. Ndashaka kugira ngo ugeze mu gifundi. Ngeze mu gifundi. Kivanze n'ikiyede. Kivanze n'ikiyede no ubuzima wabibayemo gute? Byarangiye gute? Igifundi ugifatanyije n'ikiyede. Ubwo buzima nyine wakomeje kububamo gute? N'abantu mukorana baramenye ko uri umuhanzi, bari kugukoraho deba ko batazuriwe, ntibamenya niba uri umuyede niba uri umufundi, wenda bari barabonye ko uri umuhanzi. Ubwo buzima wabubayemo gute? Wabumazemo igihe kingana iki? Ese uracyaburimo? Wabuvuyemo bimeze gute? Ubuzima bwo n'ubu ndacyaburimo ntakwiraririyeho, na pressure ndacyayiriho. Pressure ni ukuvuga ngo guhuzagurika. Ni ukuvuga ngo niba nta cyahindutse uretse ko yorohewe, ariko mu bijyanye no kumenya urugo biracyangoye rwose. Burya kubwizanya ukuri ntacyo bitwara. Ni ukuvuga ngo niba mbyumvishe neza, biracyangoye ukuntu. Ibyo bintu byose, kuba uri umufundi ubifatanya n'ubuhanzi? Bifatanya n'ubuhanzi. Ariko biragoye. Bikakugora cyane? Birangora. Ahubwo wakongeraho n'inshingano z'urugo. N'inshingano z'urugo. Kandi nk'uko bitubwiye, madamu atarakira neza. Ntarakira. Hanyuma rero wavuye i Muhanga ryari? Hashize nk'ukwezi. Hashize nk'ukwezi. Yego. Uvuye i Muhanga. Kuki rero wahisemo kuva i Muhanga ukaza i Kigali? Impamvu nahisemo kuva i Muhanga nkaza i Kigali, nabitewe no kugira ngo mpindure icyerekezo. Urazamura ijwi. Nabitewe no guhindura icyerekezo. Cyane urabona iyo ubaye ahantu ukabona umwaka umwe urashize, imyaka 2 irashize, 5 irashize, nta gihinduka mu mibereho yawe, ni byiza gutekereza no ku kindi kintu. Yego, niko kuri. Nabaye ahantu nk'aba ngakorana n'abantu batandukanye, bazi ko ndi umunyempano. Nibyo hari abankomeje, bamwe bakanca intege rwose. Hari n'abambwiye ati ntibizashoboka, biranagoye, ati ntibishoboka rwose. Ati abakore mwaravangiwe, ati barababeshya ngo Imana yaravuze ati ntabwo bishoboka. Ntibishoboka. None ndagiye ndatekereza rero, ubwo bimeze uko, igifundi nari maze kwiyumvamo, maze kumva rwose nta kibazo cyane mfite, kandi nkabona n'ibintu bijyanye n'ubuhanzi, nkabona ahantu ndi ntibishoboka. Nganira n'umuntu arambwira ati rero n'ubundi ahantu hitwa iwanyu burya biba bigoye, ndakuzi. Ati icyiza ni uko wahindura icyerekezo ukajya i Kigali, ushaka kuzahagera umugisha. Yego. Kandi muri Kigali haba n'akazi, ushaka kuhagera Imana ikabana nawe, hanyuma hamwe no gusenga bishobora gukunda. Ariko noneho ntabwo nahise mbyiyumvisha. Natekereje i Kigali nabaye
n'inzara y'i Kigali kikaza hari kurusha izahandi zose nkahava. nkahava Mm. nzahasubira byorohe. Mhm. Nza kuvugana n'umugabo umwe arambwira ati rero icyiza wakora Mm. ni ukwerekeza Uganda. Mm. Ariko impamvu natekereje gutyo nyirizina ubwo byari byancanze. Mm. Byari byancanze, mbona byancanze, nari maze nk'amezi nkangahe ntishyura inzu. Mm. Urumva hari igihe ubuzima bukurenga, Mm. noneho hakaba ibintu bigenda byiyongera. Mm. Abona amafaranga akavuga ati se ndajya kwishyura inzu Mhm. kandi mu rugo tuburare. Mm. Ese imyenda yo kwambara nayo dore bibaye ikibazo. Ni ikibazo. Urumva ubwo ndagenda mvunagura ibibazo byo biba ari byinshi cyane. Ni ubuzima. Ni ubuzima burebure, ni ubuzima bugoye, burya byonyine kumva ngo umuntu hari n'abantu mbona ari bakora ari babiri mu rugo, ariko ubona hari ibintu byinshi babuze Mm. kandi ari akazi gahoraho. Mm. none ibibazo bamutse ukora ibiraka kandi ari wowe wenyine mu rugo. None se Filipo, wamenye ko ufite impano y'ubuhanzi ryari? Cyangwa se watangiye gukora umuziki wawe ryari? Umuziki wanjye natangiye kuwukora muri 2010. Muri 2010 nibwo natangiye kumenya ko mfite impano y'ubuhanzi. yego. Waturirimbira, tuvuge ufite indirimbo 10, ubu se uzifite zizinyura ku maradiyo, abantu barazizi, ufite izo ndirimbo urazibitse, bimeze gute? Izo ndirimbo ni izihe? Ushaka abantu atubwira uti ni izi n'izi, kugira ngo twumve niba tujya tunazumva, wasanga tujya twumva indirimbo zawe kandi wowe warakubititse, kandi wenda zifasha abantu benshi. Ngira indirimbo abantu bakunda cyane. Zitwa gute na gute rero? Bakunda cyane, hari indirimbo yitwa Mama, wenda mu kanya nibishoboka ndaza kuyikuririmbiraho. Indirimbo natuye Mama. Iyi ndirimbo yitwa Mama. Mama. Hakaba indirimbo yindi bita Umugambi w'Imana. Umugambi w'Imana. Hakaba indirimbo yindi ubwo ndakubwira izo bakunda cyane. Yego. Hakaba indirimbo bita Uwakijijwe by'ukuri. Yego. Hakaba indi ndirimbo bita Ingo za none. Yego. Izo ndirimbo abantu benshi barazizi. Izo ndirimbo abantu barazizi, tuzagera igihe tuzumve, cyangwa se n'abantu tuzibagezeho bazumve ku buryo bw'umwihariko. Hanyuma rero ko numva ubuzima wabayemo bwari ubuzima bugoye bukakaye, gukora izo ndirimbo, wambwiye ko zifite amajwi n'amashusho, gukora izo ndirimbo byagendaga gute kugira ngo ubone amafaranga yo kuzikora n'ubushobozi, umwanya? Kandi wumva muri iyo myaka hari, niba nibuka neza, warakoraga amanywa n'ijoro utaruhuka. Byagendaga gute? Ubushobozi bwavaga he? Byagendaga gute? Ukuntu byagenze, naragiye nganiriza iwacu nk'umuryango, babwira ko ndi umuhanzi udafite amikoro. Byari bigoye kuba uri mu itorero ukagenda ukaba nagira ikintu ijambo mvuga, byari bigoye. Mu itorero bari babizi ko uri umuhanzi se? Cyane bari babizi. Wajyaga unaririmba wenda mu rusengero? Najyaga ndirimba mu rusengero. Ariko buriya ikintu cyose wakora, nibyo Imana ifasha umuntu, irabafasha uko byemeza kose, ariko hakaba n'umuntu ushobora kuvuga ati ngiye gufata akaboko. Uwo muntu rero utamubonye cyangwa se Imana itaguhuje n'uwo muntu, biba bikugoye. Ukora nk'umuntu nka nyamwigendaho, nk'umuntu udafite abantu bahagararanye. Urumva mbega umeze nk'umuntu uri wenyine, kiba ari ikibazo rero. Ubwo byabaye ngombwa ko genda negera umuryango, ndababwira ndi umunyempano. Nabanje guhamagara mu rugo, baraza. Mu rugo ni ababyeyi? Mu rugo uvuga ni mu rugo iwawe cyangwa ni ababyeyi bawe n'abavandimwe? Hazaga Rafurere, araza, wari umuziki gusa nakoresheje.
maze kuwukoresha hanyuma harazana tujya kuri sente turacuranga nshyiramo indirimbo ya mbere avuga ati nyamara ndumva ari sawa kuko ntabwo babyumvisha ku buryo ki naba mvutse mu muryango akaba ari jyewe w'umuhanzi byari bigoye arataha rero abyumvisha ababyeyi abibwira umukecuru hanyuma nza kujyayo barampamagara njyayo hari inka baragenda bajyana ku isoko ndagenda njya gukoresha indirimbo. ni ukuvuga ngo indirimbo ya mbere wakoresheje niyo yitwa mama wanjye byasabye yuko umuryango uterana bikemezwa yuko inka bayirekura kugira ngo barebe ko hari aho byagera. Yego. Hanyuma byaje kugenda gute indirimbo inka iragurishwa indirimbo irakozwe? Ntabwo ari imwe. Icyo gihe nazikoresheje ari indirimbo 10. Yego. Nazikoresheje ari indirimbo 10 icyarimwe. Maze kuzikoresha zirasohoka. Ni ukuvuga ko wasohoreye indirimbo 10 icyarimwe. Iyo niyo system yari igezweho icyo gihe. Ko rumva bihinduye isura muri make ubu ngubu ngewe noneho cyangwa se n'abadukurikira bakubone nk'umuhanzi nk'umuntu ufite impano ariko wabuze amikoro. Yego cyane rwose, ahubwo ndetse bavuga ko ari cyane ndetse nabuze amikoro ku buryo bukomeye. Wabuze amikoro cyane kandi wenda mu byo ubona se wowe biterwa n'iki? Ibihangano byawe ko wavuze ko bikundwa, ubona biterwa n'iki kugira ngo bitagira aho bikugeza? Kubera ko tuzi ko abandi bahanzi iyo umuntu agiye mu buhanzi akageza ku rwego rw'izo ndirimbo 10 ashobora no kuba yamaze gutera imbere ku buryo ataba ari kuganya ibibazo cyangwa yaba atakiri mu bibazo nk'ibyo ngibyo. Wowe ubona biterwa n'iki kuba indirimbo zawe kuba ugisigaye inyuma kandi mu by'ukuri warateye intambwe yo kugera ku ndirimbo 10 zose? Indirimbo ni nziza cyangwa ntabwo wenda abantu bazikunda ku buryo banazigura? Indirimbo ni nziza cyane ndetse hari aho najyaga mu bitaramo bantumiye nkacuranga abantu benshi bakavuga ati izi ndirimbo ubundi ni izawe. Ati ko twumva indirimbo ziremereye cyane. Rimwe na rimwe impamvu yabiteraga urabona kubera kurwaza umugore igihe kinini nageze aho ndakina ngura n'imyenda yo kwambara nkajya ahantu bantumiye nahagera abantu rimwe na rimwe burya abantu dusenga hari bamwe bitereye ukundi kuntu bakumva ngo umuhanzi bakaba bazi ko ari umuntu ukaze cyane. Nibyo ntabwo aba yoroshye ariko habamo n'abahanzi b'abakene. Birumvikana. Nahagera rero batase nuriya badutumiriye badukoreye igitaramo buriya koko bakagusuzugura nahaguruka ati ariko shati atafite indirimbo nziza ariko ni umukene ntagira icyo kwambara. Ndabyibuka rimwe hari ikintu kigize kumbabaza ahantu nagiye gucurangayo bwa mbere ngewe bwa kabiri njyana imyenda ya myenda ariyo nsubiranayo. Umuntu umwe wari inshuti yanjye aza kumva amateka avuga ati ariko atafite indirimbo nziza ariko ntagira icyo kwambara ni agakene. Atuzamubwire azagerageze ashaka imyenda yo kwambara. Noneho arampamagara ati ese ugeze he? Ndamubwira ndacyari mu rugo ariko ndi kwitegura. Ati rwose ugerageze ati iyo myenda uyihindure ati uzane indi. Ndamubwira se ndazana iyindi yihe kandi ariyo ngiye kuzana ni ya yindi n'ubundi igiye kugaruka ko nta yindi ifite. Ahantu hose nagiye mbona n'ikibazo cyo kugorwa n'uburyo nagendaga ngaragara. Bamwe bakanyishyikira bakambwira ati bigerageza wowe ushaka agakote ndagashaka se mu yahe kandi rwaje umugore kandi mfite ibibazo mu rugo. Yego. Rimwe na rimwe rero no gusenga rimwe na rimwe byarangoraga kuko hari igihe nabaraga nk'iminsi nta kiraka mfite. Umunsi wo kujya gusenga akaba aribwo nabonye ikiraka nibaza uburyo njya gusenga kandi mu rugo bari bubwirirwe. Yego. Nkavuga neka njye kora ikiraka.
noneho bigezaho rwose byagezaho kubera ikibazo cyo kujya kuririmba bakanegura mbiparika byageza ndabiparika ucika intege. ncika intege ntabwo ncika intege mfite audio yanjye ufite audio imwe cyangwa y'indirimbo 10. yego yego abantu bakambwira bati izi ndirimbo ntabwo wamenya ko ari izawe rwose ni nziza ariko ikibazo cyangoye ni ubukene. okay, ubukene. Hanyuma rero ubwo ba bantu batera inkunga abantu bafite icyo bafite cyangwa se bashobora gufasha bafite icyo bafite, wenda bazakumva. Niki wasaba nk'umuntu, niki haramutse abonye, niki wasaba nk'umuntu wabishobora, washobora kugutera inkunga? Icyo ukeneye ubu ngubu niki kurusha ikindi? Icyo ukeneye kurusha ikindi mu muziki wawe? icyo nkeneye kurusha ikindi ni ukunshyigikira kugira ngo ibihangano bigere kure. Yego. kuko buriya akenshi niba ukoze nk'indirimbo ugakora indirimbo kugira ngo abantu bumve ubutumwa watanze, cyane nk'iyo ndirimbo yitwa Ingo za None, hari abantu nzi basubiranye kubera iyo ndirimbo bari baratandukanye. Yego, ubwo bazabona n'iyi video. Rwose na n'iyi saha turi inshuti, ariko rwose umuziki wanjye uracumbagira ku rwego rukomeye cyane. Nkeneye kugira ngo mbone abantu dufatanya bamfasha zigere kure, nkomeze ko mfite byinshi cyane byo kuvuga. Muri make nkeneye abafatanyabikorwa bo kunshyigikira. Yego. Hanyuma uri umuririmbyi, uri umuhanzi, uri umucuranzi, bimeze gute? Byose urabikora cyangwa ni ukuvuga ngo nibihe bikoresho ukoresha iyo mu buhanzi bwawe? Uricurangira cyangwa wowe uri umuhanzi gusa urarimbuka ukajyana muri studio bakagukorera? Wakongeraho ko ahubwo ndi umwanditsi w'indirimbo. Yego. Narangiza nkashaka injyana nkajyana muri studio bakancurangira. Okay, uri umwanditsi ukaba n'umuhanzi. None wenda ntakugoye, waturirimbira, wenda uturirimbire nk'agace gatoya ku ndirimbo imwe ya gospel n'indi itari ya gospel, kugira ngo na wa muntu wenda ukeneye no kwandikisha indirimbo avuga ati uyu muntu namureba akanyandikira, cyangwa se n'umuntu ushaka gufatanya nawe akavuga ati uriya muntu reka ngende murebe dufatanye. Waturirimbiraho rero tukumva ku buhanzi bwawe ukuntu bimeze. Reka mpere ku ndirimbo ya Mama, ko niyo abantu bambajije amateka yawe cyane. Hanyuma abakurikiye nabo bayumve uko bimeze. Yego. Mama wanjye ndagushima kubw'imvune zanjye wagize, warambyaye urandera maze ndakura, none nanjye narabyaye. Harabiyita ababyeyi bajugunya abo bibarutse, ariko mama wanjye ndagushimira ko nta kibi wankoreye. Niyo mpamvu niyemeje kugutura iyi ndirimbo, nkanayitura n'Imana yabigufashijemo. Iyo utaza kumpa ibere, Imana nayo ntigufashe, nabwo mba nkiriho ariko ubu ndiho, niyo mpamvu ushima cyane. Iyo nindi ko ari nziza, ni indirimbo waririmbiye mama wawe? Yego. Ubwo numvisha ari nziza vraiment. Iyo ni ya mama wawe? Niyo natuye mama wanjye. Yego. Indi tuzagera igihe cyo kuziririmba neza, ariko mba nshaka kugira ngo twumveho agace gatoya, twumve abantu bumve n'ijwi ryawe ry'ubuhanzi. Iyo ndirimbo nayihimbye ngiye kubaririmbira mu kanya. Nayihimbye nteganya mvuga nti ibyo byose nyine abantu bamfasha, ariko buri wese ashobora kuzaza akunda ukwe cyangwa se agahitamo. Ntawamenya umugisha w'Imana aho uturuka.
yego. ariko nanone ngomba kuririmba indirimbo isanzwe idakomeretsa abantu cyane nkatwe tujya mu rusengero. Buriya ni byiza gukora indirimbo itanga ubutumwa. Reka rero nkaririmbe nako uzumva kamufashije ashobora kuzatanga igitekerezo. Yego. Sheri wanje niki cyaguteye ko mbona utakinkunda, bwira mbese hari icyaha nagukoreye ngo nihane, mbone ntuze umutima naho ubundi ngiye kurwara bitewe nawe, ni kuki nguhamagara telefone yawe ikajya yikuraho, aho ntiwaba warashyize muri burakarisite ku bushake bwawe kugira ngo ubone uko unyicaho bitakugoye. Umusore yarihiriye umukobwa arangije amashuri yose amwicaho, ati njye sinashaka utarize, birangira agiye kwishakira uwize. Uramenye ntuzatatire igihango waba ubaye nk'abandi, uramenye ntuzatatire igihango waba ubaye nk'abandi, sinkubeshye. Nako mu ncamakeya. Okay. Ndumva melody, ndumva injyana kabisa ari sawa. Ariko tuzazumva ariko ni sawa cyane pe. Ni sawa kandi courage, gucika intege byo ntabwo biba byemewe kuri iyi si. Niyo mpamvu twatangiye tuvuga tuti niba, kandi ntabwo ari kuri wowe gusa, ntabwo ari kuri njyewe gusa, n'abandi bose muri rusange. Niba uyu munsi bitameze neza, birashoboka ko ejo byaba bimeze neza. Icyambere ni ukudacika intege, ukaba inyangamugayo mu byo urimo gukora byose. Yego. Ariko nta ya gospel numvisha. Iya gospel iyo ndirimbo nuko ntayikomeje ya mama. Ni gospel. Ni gospel. Igice cya kabiri cyavuga ngo warambyaye maze nsanga uri umwe mu bemera Imana, unyereke inzira ijya mu rusengero nkahabonera umugisha, aho mariye gukura ingira umuririmbyi wayo, kugira ngo abumva ubutumwa mvuga bakomeze mu rugendo. Numva ni byiza. Yego. Kandi courage kabisa, nubwo bitoroshe ariko igihe byose bitararangira byose biba bishoboka. Ese izo ndirimbo zawe 10 hari ahantu hari channel bazishakiraho cyangwa uracyazibitse? Ndacyazibitse. Okay. Ubwo mu minsi iri imbere abantu bazatangira kuzumva, kuko urumva ubitse imari, cyangwa se nta kuntu zari kukubyarira umusaruro kandi zibitse. Kandi zibitse, ariko tuvuge ngo ntarirarenga, abantu bazazumva. Kandi nkurikije uko numvishe melody yazo, ndumva abantu bazazikunda kandi wenda bizagushimisha, cyangwa se feedback, ingaruka zizaba nziza. Rero hanyuma Filipo, ubu nk'umuhanzi cyangwa se urumva uri n'umufundi, ariko byose reka tubivuge, address yawe ni iyihe nk'umuntu agushaka, wenda ashaka ko mufatanya, ashaka ko muririmbira, ashaka ko umukorera akazi k'igifundi, umuntu ugushaka yakubariza he, yakubona ati? Murakoze, ako kantu ni keza. Ubu ndi i Kigali ariko ushobora no kujya i Muhanga.
icyiza rero nabaha nimero za telefone. yego. Bakoresha MTN, nimero yanjye ni 078 Mm, 10 mm, 622 mm. 83. 8-3. Dusoza kino kiganiro, ni abahe bantu wumva wasuhuza abantu, kuko hano isi yose izakubona, iki kiganiro kizagera ku isi hose. Ni abahe bantu wumva wasuhuza cyangwa washimira cyangwa wahana ubutumwa dusoza? Ni abantu nashimira. Aba mbere banje kugushimira wowe ubwawe rwose wakoze, Yego. kuko ni kenshi nagiye nshaka abantu tuganira tukajyana ikiganiro nk'iki nkababura, ariko kuba wampaye umwanya rwose ndabigushimira. Hari abantu wagerageje gushaka wenda kugira ngo muganire, wabwire ibyo ufite, wabwire ibitekerezo, wenda bakabyanga? Ntabwo babihaye agaciro. Ntabwo babaye agaciro. Ntabwo babihaye agaciro, rimwe na rimwe kubera n'ubukene. Hari igihe umuntu agira ngo yenda n'ibindi bibazo mutura, ntaguhe umwanya bikagorana. Ese wenda ko habaho radiyo zimwe za rubanda, wenda n'izindi twavuga ziba ziri mu bucuruzi, nta radiyo n'imwe wagerageje kwegera ngo ubereke ibyo ufite, wenda babe banagufasha? Buriya kugira ngo umuntu hari kuba umuntu yakumva akagukurikirana akagufasha nk'umuntu mbega waguhaye umwanya. Buriya kuko radiyo ni benshi bajyana n'indirimbo, ushobora kuyijyanayo bakayifata n'ibyo nta kibazo, ariko kugira ngo izamenyekane ni ikindi. Bayikoresha kiba ari ikindi kibazo. Bisaba kuba hari umuntu muhagararanye akakwikurikira, ko niba uhimba ntabwo bihagije kuba wamenya ibintu byose ubikurikirane. Ushobora kuba uri umuhanzi nibyo, ariko ukeneye n'ibindi bitekerezo by'abantu. Yego. N'abandi bantu muhagararana. Yego. Yego. Reka rero abandi bantu rero nashimira nanone, yego, ni abakurikiye iki kiganiro. yego, abakurikira channel yacu. Yego. Yego. Muri make ndabashuhuje nabo, kandi bakomeze badusengere. Imana izakomeze inteze intambwe. Yego. Nta muntu abusuhuza? Ubwo ndabashuhuje bose nyine bazakurikirana channel yacu. Yego. Sawa, natwe turagushimiye. Amazina yanjye nitwa Welarisi. Ibiganiro byo nakagaruka, tuzongera dukore n'ibindi biganiro, kandi nawe Imana ikomeze igufashe, igukomeze, iguteze indi ntambwe. Reka rero tuvuge ngo abakunzi bacu n'abakunzi bawe, naho utaha twese Imana iduhane umugisha. Mwakoze. Yeah.